Hello, ikaze muri Easy Delicious, nitwa Antoinette Niyongira. Umva, tujye gukora croquettes z'ibirayi. Croquettes de pommes de terre. Ibirayi biba bimeze nk'uko ngo kuri kubibona iyo byahiye ariko biraryoha. Igihe ugiye gutegura ibiryo byawe wenyine, wabitegura, igihe ugiye gutegura n'abandi muri busangire niba ufite abashyitsi, biba bisa neza uyo biteguye gutya. Biba biteye apeti nk'uko uri kubibona. Biri gusa byahiye. Nagutindiye rero reka nkubwire ikintu cya mbere ukeneye. Ibirayi ngibi nari nabikase tugiye kubishyira mu mazi bibanze bibiri. Ni nk'uko ubizi ibirayi bisanzwe mu mazi arimo umunyu. Ibirayi rero turabishyiramo amazi iyo yari yabize. None dushyiremo akunyu. Umunyu ko ari mwinshi. Icya mbere ukora ubizi ibirayi birimo umunyu n'amazi ahagije ku buryo bishya cyane bigasanya. Ikintu cya mbere nkora ni ukunomba ibirayi. Ufite ka kamashini kabisya ni byiza. Ufite hari akandi kantu gatuma gutya nako gafite ni byiza. Utagafite nkwereke tekinike. None ukagenda ubicucuma ku buryo byoroha ariko ibyiza kugira ngo byorohe urabihisha cyane kugira ngo bikorohere. Ugenda mbese ubinomba ku buryo ubona ko iby'ingenzi byanoze. Ngiye mbona binkorera bituma nyine ibirayi byanjye biba bimeze neza nk'uko mbyifuza. Voila. Hano rero niho tugiye gushyiramo black pepper. Ibirayi nakoresheje n'ikinigi. Bya bindi by'umweru ushobora kubikoresha bigashwanyuka. Rero ni byiza gukoresha ibirayi bikomeye. Nako nanjye biri kunsuzugura ntibinombeke neza ariko nta kibazo. Turi croquette itope. Twashyizemo umunyu na black pepper nibyo byonyine ariko ikindi kintu ushobora gushyiramo ni ibitunguru bishatse. Ugakatira n'udutunguru ugashyiramo seleri ugashyiramo bya bitunguru by'ibibabi byose mbese. Njyewe ni nabyo ngiye gushyiramo. Ngiye gushyiramo kuri tuno dutunguru uri buka ukuntu ntubika. Ndabikata nkabishyira muri frizeri. Bimeze gutya ubu bimeze birakomeye ariko utu dutunguru tujyana n'ibirayi cyane. Urya urusenda ushatse warushyiramo byajyana n'ibyo ukunda cyangwa ibyo ushaka ariko si na byiza gushyiramo ibintu byinshi cyane bihise bihumura bya bitunguru. Iyo bihuye n'ikintu gishyushye barafu gishyiramo. Et voilà. Ikindi turi bukenere ni ifarini turi kuyibona hano ndetse na chapelure. Chapelure njyewe ngura ku kiro nkayibikamo hano. Ibi ni udufu tw'umugati. Iyo utayifite ushobora gufata umugati ugasa nawe uwushiririza ku ipanu ufite toaster wawe utostingana n'ukawusiga uhita uhinduka udufu gutya. Nibyo rero tugiye gukoresha n'amagi birumvikana ubundi tugakora croquettes zacu. Ziratubuka. Nk'iyi ngiyi ndumva ari ibirayi nka bitanu nakoresheje kandi urabona ko ni byinshi pe. Amagi rero ngiye kuba nkoresheje atatu. Ni byiza gukoresha amagi aho kugira ngo akubane menshi noneho ukaza kuyongera. Ibirayi rero byatangiye guhora. Ni byiza kutegereza ko bihora kugira ngo utangire kugira. Urayifata rero ugahita unyuza mu ifarini gutya. Ifarini impamvu tuyinyuzamo ni ukugira ngo gikomere utaza kugishyira mu mavuta kigashwanyuka. Kuko iyo utakibumbye neza kirashwanyuka. Warangiza ukanyuzamo hano
farini ituma nigira ifata kuri cya kirayi cyacu bashyiraho chapelure ubundi ugatereka ubyikomeza ubikora kugeza igihe ibirayi wateguye birangiye hanyuma uko ndi kubumba rero ugomba gukanda cyane ku buryo nta mwuka usigaramo hagati sino ushyize mu mavuta yahita ishwanyuka ugomba kuba wumva ko ikirayi cyegeranye neza ubishatse wanashyiramo ifarini kugira ngo bikomere kurushaho nibwo wumva utiyizeye aho kuyishyiramo gutyo ukayivanga n'ibirayi bituma bikomera kurushaho ariko uko njye ntakunda ifarini cyane nishyira inyuma ku buryo iza gushya mu mavuta ibirayi byanjye nkabirya bimeze neza gusa wumva utiyizeye wabivanga n'ifarini bituma bikomera ntibize gucika bigeze mu mavuta impamvu nkoresha ikanya rero iyo ukoresheje ikanya si kimwe n'umubiri umubiri hari igihe uvanaho ifarini ayo magi n'ibindi ariko iyo ukoresheje ikanya bigumaho cyane niyo mpamvu ariyo nkunze gukoresha kugira ngo ibi turi gushyiraho bitavaho niyo uvanze gutyo urabona ko bitandukanye n'uko waba uri gukoresha intoki noneho hano ukagenda ushyiraho gutyo binakurinda kwandura igihe bikubangamira kwandura igisigaye rero ni ukubishyira mu mavuta amavuta agomba kuba yahiye ariko adakabije kugira ngo bidashirira kuko urumva ni umugati kandi umugati urahiye ntago utindijeho byashirira nako wishyize mu mavuta ashyushye cyane byashirira voilà gatoze twarure rero hano nk'iyi yahiye et voilà croquettes zacu zirahiye reba impamvu nyibanza mu kantu nk'aka ngaka ni ukugira ngo amavuta akomeze amanuka urabona n'ahandi yagiye ajya kugira ngo nujya kuzirya zibe zagabanutsemo amavuta utayifite wafata seriviyete ukazirambura ku iplato cyangwa ikindi kintu ugiye kwaruriraho noneho ugahita utangira gufata croquettes zawe bituma rero ya seriviyete inyunyuza amavuta ku buryo ubasha kuba wajya kuzirya amavuta yagabanutse
Voilà, izindi zo kokete zibirahi rero kumuze bazimeze ndahisemo kuzikoresha iforme ushobora kubigira ibizeru by'ibizeru cyangwa se izindi forme zose wifuza birashoboka. Ibihiye rero ukuntu bimeze wirinda kuyikoresha mu muriro mwinshi cyane kugira ngo udashirira biba byiza iyo isa gutya. None reka nkwereka imbere ukuntu imeze. Akandi kagatunguru reba ukuntu ikirayi imbere kimeze. Uko byari bihiye n'ubundi uba ukeneye gusa inyuma ko hahindura isura. Sinari nkumbuye croquette ziraryoshye. Biri easy delicious. Ni nk'uko waba ugiye kurya ibiraha ariko mu buryo bw'ubusirimu. Ese n'igitego rya n'ubundi ni croquette kandi abantu bashobora kurya ibirayi biteguye neza ku isura cyane cyane ngiye n'ibyo mbikunde kuko n'ubundi ni ibirayi tuba tugiye kurya. Kandi biri easy delicious. Bye bye, uzabigerageze reba imbere. Reba. Kanjye kano gatungura aho. Uzabigerageze nawe mu rugo ndabizi ko biryoha kandi birasa neza cyane ufite abashyitsi utuntu tuba dutegura ubona dufite isuku turyoshye dutera apeti. Ubundi kurya bijyana no kubireba. Iyo bisa neza umuntu atashaka kubirya. Bye bye.